Nzamuha. Oya, njye Oya, ntabyo ndabizi, nzamuha. yaramwandikishije. Oya, Yaramwandikishije, ntabwo ndabizi. nzabimuha nyine. Wagireka kumpemba. Aka kantu iyo kaje ubwo ndishima, nanjye ndikakwemba. Aka kantu nawe uragakunda. Ndi kumva kibazo. Turahita tubitangira uyu munsi. Eh, nanjye ndeka kuguhemba. Tukajya twiryamanira. Ndakwiyamye, nagusekura umuhini. Ugerageza ubane n'abantu neza ari. Wowe ihangane usange musaza wawe, nzaza kukureba ubuzima nibukunda, sibyo? Bimeze bite, mama? Ruriya rwanga ndarwanga, ndarwanga, nubwo ubona tuba turi kumwe hano, ndarwanga ngewe. Sinzi undi papa yarujyanaga he. Baba we, ndapfuye none akaba akitabye. Buri munsi naso. Ariko si tuvugisha turaradora. We, attention, ziba, we, ziba. Kurwana njye nawe. Ndakwiyamye, nagusekura umuhini. Ugerageza ubane n'abantu neza, ariko Madamu, njye nawe madamu, buri kanya madamu. hasi hejuru, hasi hejuru, ibintu rwanda Sohokera mu rugo. twagiye Sohokera mu rugo. twagiye tunashoboka tukanumvikana. Buri munsi njye nawe hasi hejuru, mwagiye mukura mukareka kwigira Nta soni. nk'abana koko, isoni se Uramwirukana ajye. Se mu rugo bariyara ko bataza gukingira se barimo? Ni wowe se sha niko? Bite? Nyasha. Umeze ute, mushi? Uraho neza? Amakuru yawe mwa? Amakuru ni meza. Ni wowe ubaye inzobe gutyo se? Ni jyewe pe. Ye baba we. Ese uracyasitse gakera? Oya danye gusetsa, ibyo byo ni ibintu byanjye. None se ko ipantaro uyiteruye, byagenze bite? Sha, akagozi karashize mwana, ka kagozi nari nashyiragamo gutya kugira ngo ipantaro ifate. Ariko wari umeze neza. Meze neza pe. Baba we. None- Usigaye ubahese? Dore ubu nibwo mvuye muri Amerika. Oya, bino bintu ngiye Akira vuba vuba, nzira mu rugo. None se uramwirukana ajye? Ibintu usigaye Uramwirukana ajye? ntabwo byoroshye pe, ntabwo. Uramwirukana ajye he? Arajya he ha? Wisunikira abana, ndekera abana, ndakwinginga, ndekera abana. Uramwirukana ajye he? Uzajya urifata nabi nayize wumve ko abantu bagomba kugira Ibintu ukora ntabwo ari. Ntugende, ntugende. Soni. Ndavuze ngo mumvire Ahubwo mu rugo. wowe amavubuza wari Reka urwo rugi. ujye ugerageza uyagabanye, Reka urwo kuko rugi. ibintu ukora ntabwo ari byo. Reka urwo rugi, nakumena umutwe. Umuntu ufite abana bangana gutya Reka urwo urabona rugi. uri gusara n'abantu wowe. Ntabwo bakubwiye se? Hajya numvaga babivuga ba gatoya. Yego. Ii, Hashize icyumweru mbateguza, none nabuze nuza kundeba, dore. None nta nubwo baje no Ntabwo kugukingurira baza se sha? gukingura. Ahubwo kingura, dore narangiye. Bahamagare baze bagukingure. Oya, ngwino ukingure, uzi isaha maze ahangaha. Ndekura urugi, ndekura urugi. Wamuretse mama, waretse umakuru. Kandi ndagusekura. Umuntu ufite abana bangana gutya urabona Wamuretse akanga kugenda. Ndekure. Mufate inzira mumvire mu rugo. Tuva hano tujya hehe ariko? Niba mushaka kujyana, mugende. Ahubwo wowe ufite ikihe kibazo gituma yuko njye nawe buri munsi Buri hasi munsi, hasi buri munsi hasi hejuru ngenda hasi bihaze. hejuru, ibi ni ibiki? Umuntu ufite abana bangana gutya Ngenda bihaze. twagiye tunatinya n'abana bacu basi. Abana no kuvuga ibiki? Duhora duserera njye nawe. Kuki utitwara nk'umuntu ufite abana? Nitwara ibi ahubwo wowe Nta soni. Biresi ikintu gushaka kukihuta nkugize urumva njye nawe tutabaho neza. Attention. Wagira ngo agiye guhura ibishyimbo, ubu se uri kumwirukana ajye? Attention. Ibintu gukora ntabwo ari byo. Ndakakugurira. Ngaho injira. Ariko uraho neza? Nawe uraho neza sha? None se Wumva uvuye muri Amerika. Umukandara se? Ngaho se sha. Tugendere ubanze unyashye, dore ntwazo, dore nananiwe, narushye. Urampa 100 ryo Narushye. kugutwaza. Igendere icyaho aho ngaho. Okay, kanijyane. Ako nawe bahanguka. Ariko mana we, Amerika nanjye ndayigira. Sira irangije itazanyemo n'umugati, iri kwikorera imyenda, imyenda barayijya. Ibikapu, imyenda barayijyagara. None ahangaha. Ntabwo ibi. Sinaribyo. Fata. Kwifata umuntu ufite abana Muhere- bawe we, ugomba kwiruka fata, tugomba fata, fata ibi ibintu. ntabyo, ibi ntabyo, Zamuka ibintu hano. uba ukora nta kintu bizakumarira. Vira mu rugo niko nkubwiye. Ibintu uba ukora, mbikubwiye, nta kintu Nta soni. bizakumarira. Kwirirwa wambwira ngo umuntu So- ugomba gusara n'abantu bangana Sohoke nagusanga aho ariko ngaho. usohoka unsanga hano ngaho ibi. Sohoke nagusanga. Uru ni urugo rwanjye n'abana banjye. Ndakubwiye ngo Sinshobora usohoke kuhava. nagusanga aho ngaho. Ariko unyirukana nkande? Uru ni urugo rwanjye n'abana. Niba nawe ushaka kujyana nyoko, mufate inzira mugende. Tuva hano, ariko tujya he? Tuva hano tujya he? Uru ni urugo rwanjye, nta rugo mvamo. Iyi nzu ntabwo ushobora Genda bigira, uru ni urugo rwanjye. Ntabwo ushobora kongera Ibyo kwinjira muri byose iyi nzu. ntabwo ndi buruvemo. Mfite abana bakuru, nta burenganzira ufite bwo kunkura muri runo rugo. Ibyo ukora ntabwo ari byo, n'ubuyobozi bwasanga n'umunani, ariko ibyo ukora ntabwo ari byo. Ndumva byakaze rwose. Ese ibi ni ibiki koko? Ubu njye nasuzumye, duhora hasi hejuru, hasi hejuru, ibintu tuba dupfa ni ibiki bidashinga? Ubu se Buri munsi duhora duserera, ibi bintu bibaho? Ubu ngubu ufite itike? Itiki se nyifite kari ukohoha gutyo gusa. Yewe se, baraharira. Eme, bimeze bite mwana? Sister ni eh? Ari mu nzu. Nta n'amafaranga mfite, icyo koza mu mufuka mfitemo 100, ese yabamarira iki? Hari igihe kugira mbabuze amahoro. Reka mbasigare na papa wanyu, musigare na papa wanyu, basi mubeho neza. Ngwino tugende. Sigarana na musaza wawe, papa wawe azabita. Waje tuga. Papa wawe azabitaho, nta kibazo. Uzahagiye akira. Sigarana Basi papa. wabuza kumugurira irindazi. Kandi nshaka ko musigarana, ni None se musigarana ko neza. yabyanze? Papa wanyu ntabwo Umugurire anshaka, buriya agiye irindazi. kubashakira undi mubyeyi uzabarera. Njye buriya Undi mubyeyi? byanze, reka none mbigenze ne papa wanyu uko anyirukanye mwana, wasanga musaza wawe azakwitaho. Waje tukaguma. Sanga musaza wawe, nta kibazo. Papa wanyu ndi kubona ibyanjye nawe byanze. Ubwo ni bande, ariko nta wundi mugore ugomba kwinjira muri uru rugo. Neza, papa wanyu uko ambereye ikintu mbigire ntiramenya. Umaze uko mbona nanjye yanyingiranye. Aragufungurira, ngiye kuba ari njye kibazo kuko buriya aragufungurira ntayo. Papa, none se nanjye uragira ngo ngende? Ntabwo murambira mu rugo ngo mufate. Nyoko yagiye. Ibintu uba ukoze ntabwo biba ari byo. Ubu se mwe muramwirukanye arajya? Uri igicucu, biriya birakureba kuri ikigoryi. Ibintu mfana nyoko bikurebaho iki wowe? Nta kibazo ariko. Mukurikire niba ushaka kumukurikira, cyangwa winjire mu nzu none ahangaha. Nanjye uzana undi mugore. Ibyo ntabwo, injira mu nzu cyangwa ufate inzira umukurikire. Njyahe, njyahe? Reka mbe nkuramo n'izi nkweto. Oh, Ese ni wabaye iki? Kubera icyo uje uri kuncira? Ahubwo bite byawe ko ndebuje kunyicara iruhande? Jyaniriza inkweto, jya kumbikiriza inkweto. Ahubwo se iyo mashini irakora iki? Nindi kuyireberaho filime. Njya kugenda twavuganye ngo iki? Ntabwo mbizi. Nusi ubundi kuyireberaho filime byo ni ikibazo? Nusi ubundi ko winjiye utari wayibonye? Njya kuva Basi hano. ntuzijije se. Ndeba, njya kuva hano nababwiye ngo iki? None se niba waravuze ngo ntibajye bakora kuri mashini yawe, igihe wagendeye wari kumva ko mashini izaguma mu cyumba nta muntu uyikoresha, we bikavamo? Nose ubundi kureba filime bitwaye iki? Cyaba hari ikibazo biteje hano? Hagarara ahangaha, nta soni? Iby'umugore nshaka we birakureba? Bitandeba. Utabona ufite ibyanwa bimeze gutyo, ukagira ngo wowe wandenze amavi? Narakubwiye, ntabwo wabyaye. None se kuba warambyaye, reba mama uramwirukanye. Ikiboko wa gicucu, injira mu nzu none ahangaha. Ariko numva urimo. Ibi byanwa nabipfura, utabona biriho ukagira ngo we. Mwihorere gusa, ko nta wundi mugore uzaza muri iyi nzu. Nakubwiye ngo ibyo ntabwo bikureba, wambesiri. Sinkwibereye. Turi kumwe, uzabyibonera. Urangiye kubibona. Yakubwiye ngo ibyo ntabwo bikureba. Ubundi Sharite ari? Ntabwo ari mu cyumba se? Sharite, Sharite, ngwino hano. Wow! My brother! Waje? Naje. Ese ubwo wari urihe n'igihe naje? Nindi mu cyumba shaho. Yo, Umeze neza? Meze bo. Yego. Nari ngukumbuye. Mva nari mva, ntabwo wabyumva. Yego. Igusha. Ndananiwe, muri Amerika ni neza. Ma, Ako wawe. Ese wajya ufata ibi bintu? Akira. Yambwiye ngo ngusuhuze, nawe ameze neza. Nakeneye guha inguzanyo. Ubwo se urumva kabura? Ntabwo kabura. Shaka. Ibikapu byose nazanye. Kuko si ubwo nkawe ubwo umeze ute? Akira si ibi. Akira. Jya haguruka, genda. Si ubundi wajya ujyana mu cyumba? Genda. Yananiye. Genda. Ubundi ubwo uyu nguyu we yabaye. N'izo nkweto zijyana, gira vuba, gira vuba. Ariko umbona usigaye ubyimbye umutwe cyane. Dore, dore. Gira vuba. Ni ukuyambareye. Ni ukuyambereye. Hute vuba. Ubundi nkawe koko ruriya rwanga ndarwanga, ndarwanga, nubwo ubona tuba turi kumwe hano, ndarwanga njyewe. Sinzi undi papa yarujyanaga he, ntabwo uzi ukuntu runesha umutwe. Rwarwana undi umugani, rwarwana undi, buriya papa yarujyanaga he we? None se yari abizi ko azapfa, abizi ko mama nawe tugira, umwana afite nyina, kuki atamujyanye kwa nyina ubundi? Nyina arahari, twe nta mama nta papa uhari. Ubundi rwazasanze nyina Nanjye rwarwana. byaranyuze. Njya kuva ahangaha njya muri Amerika, sister, nari ntakubeshye, nari nzi ko nzasanga rwaragiye. Rujya he? None dusanze Ni akabi, hari aho kajya, hari aho kajya uko ubizi, mbabarira. Ni uruteshamutwe, nta kintu rushoboye, ntacyo ruzi gukora, ni ngo rwumva wagira ngo rufite ingufuri mu mutwe, rurarwana. Njyewe yaranzengereje. Niyo dutekereje mutarumva isereri nyinshi. Si ubundi ku mitungo yacu nacyo tugomba kugira. Ese ubwo sister, ntabwo uzi amategeko? Si ubizi? Ubwo iyi nzu tugomba kuyigabana? Cyane. Oya. Ni Oya. umwana wa papereka. Oya. None se ntabwo uvuga ko yasize amwandikishije? Yaramwandikishije buri Yego, buriya akuze uko papa yaramwandikishije. yambeshye, ashobora kuba yaramwandikishije, ntabyo nzamuha. Oya, njye Oya, ntabyo nzamuha, oya, ntabyo Yaramwandikishije. ntabwo nzabimuha rero.